Muraho neza bakunzi ba Trust Therapies Channel, twongeye kubasuhuza amahoro y'Imana bane namwe. Turizera ko mumeze neza mu murere hirya no hino ku isi, abatameze neza namwe kandi nkuko dukunda kubibifuriza, mwizere ko ejo byagenda neza hamwe n'Imana. Ntagahora gahanze niko umunyarwanda yavuze. Uyu munsi twongeye kubategurira nanone ikinyobwa gifasha kugabanya cyane umuvuduko w'amaraso. Turi kwibanda ku muvuduko w'amaraso muri iyi minsi, kubera ko umuvuduko w'amaraso ni indwara yica bucece, ni ukuvuga ko umuntu amenya ko ayifite yamaze kuremba. Niyo mpamvu ikintu cya mbere twagombye gukora ni ukurya, ni ugufata cyane cyane ibinyobwa n'ibiribwa biyikumira, bigatuma itatugeraho, kuko akenshi tumenya ko yatugezeho igiye no kuduhuhura. Akenshi amazi aba yarenze inkombe, ariko ibi ntibitera ubwoba bayifite, kubera yuko buri gihe ryagaragaye nanone niriba ricisuka, haba hari icyizere ko wakira igihe wakurikije inama za muganga kandi ugafata n'imiti neza. Uyu munsi rero turi buze kurebera hamwe uko wategura umutobe w'inyanya. Abenshi musanzwe muziteka byiza, mukazikoramo isosi n'ubundi buryo bwinshi musanzwe muzitekamo, ariko wasanga hari abatazi yuko umuntu akoramo na ji cyangwa umutobe akawunywa wonyine ari umwimerere w'inyanya, ari umutobe, wa mutobe wavuye mu nyanya utagize ikindi na kimwe wongerwamo, yaba isukari cyangwa ubuki. Kunywa rero akarahure kamwe k'uyu mutobe bikaba bigabanya cyane wa muvuduko w'amaraso. Ukakanywa buri munsi, cyane cyane ukakanywa mu gitondo, nta kindi kintu urafata, nta kindi kintu urashyira mu nda. Iki gihe intungamubiri zose ziri muri wa mutobe w'inyanya, abahanga n'ubushakashatsi bwagiye bugaragaza ko ari bwo umubiri ubasha kubinyunguta neza, bikinjira mu mubiri neza byose. Ibi bishobora kumanura umuvuduko ndetse bikagabanya ibinure bibi biba biri mu mubiri. Binafasha abantu kugabanya ibinure bibi biba biri mu mubiri, umuntu akaba yanagabanya ku biro. Ukibyuka mu gitondo ukanywa agakombe k'uyu mutobe, bizagufasha cyane kugabanya ibiro. Ikindi bizafasha umutima wawe gukora neza, kuko kimwe gikomeye ni uko amaraso azatembera neza mu mutima wawe, mu mitsi, kuko mu ntungamubiri zigize izi nyanya harimo na antioxidant arinda umutima indwara nyinshi zitandukanye zishobora kuba zawusagarira. Dusanga ko itomati cyangwa inyanya zikize kuri carotenoid, ndetse kuri vitamine A, calcium, gamma aminobutyric acid, lycopene ndetse n'izindi ntungamubiri nyinshi. Ahangaha turavuga antioxidant atandukanye menshi tuzasanga mu nyanya. Ibi byose bigatuma, nibyo bituma amaraso atembera neza mu mubiri, ya miyoboro y'amaraso ikaguka, hakabaho dilatasiyo, ndetse hakabaho no kuyisukura, hakabaho gushongesha bya binure bibi, nk'uko twatangiye tubivuga nyine, bya binure bibasha gusohoka, bigasohoka mu myanda itandukanye, umuntu agiye kwihagarika, umuntu yakoze siporo, bigasohoka muri bya byuya. Ibyo rero bizatuma indwara nyinshi cyane, kubera no antioxidant atuma indwara nyinshi cyane zizashoboraga kutubangamira cyangwa kudusagarira zitadusagarira. Ikindi ni uko ikize kuri vitamine C. Iyi vitamine C ikaba yongerera ubushobozi b'abasirikare, reka mbita abasirikare, abenshi murabizi ko ni abasirikare baturinda. Umuntu agira abasirikare, twagiye dukunda kubivuga, cyangwa icyo bita immunite cyangwa human system. Donc immunite ni n'abasirikare baturinda indwara, kugira ngo urware ubwo ngubwo abasirikare bawe baba barwanyije, nako batagize batsindwa nyine indwara ikakugeraho. Ariko nanone ikakugeraho ubukana bwagabanutse, kuko aba basirikare baba bayiciye intege. Niyo mpamvu akenshi iyo ufite abasirikare bazima
n'imiti itikugirira akamaro, ariko hari n'igishaka kunywa imiti nyine bikanga bitewe n'uko abasirikare bawe bamaze gucika intege cyangwa bashize. Ni urugamba baba bariho, bashobora kuba barashyiriye kuri urwo rugamba rero rwo kuturinda. Ikindi ikize kuri vitamini C, twabivuze no kuri vitamini B ndetse na potasiyumu. Potasiyumu iri mu bintu bituma ya mitsi yaguka, amaraso agatembera neza, twagiye tuyibona, ikagabanya cyane umuvuduko w'amaraso, ikagabanya effect cyangwa ingaruka umunyu washoboraga kutugiraho, umunyu uri mu mubiri w'umuntu ukagabanuka cyane. Potasiyumu irawusohora ugasohoka mu nkari kenshi cyane no mu byuye. Ikindi nuko uyu mutobe abantu bawukoresha kenshi buri gitondo uzasanga ari ba bantu bazarangwa nanone no kugira uruhu rwiza, bakagira agapo keza kanyerera, kubera yuko hano harimo ama antioxida arinda uruhu rwawe kwangirika no gusaza imburagi. Abantu rero bagombye kumva yuko aka kamaro kose katari bitagombera kuba urwaye ipetazo cyangwa ushaka gukumira ipetazo, ahubwo hari akamaro kenshi cyane uyu mutobe dufitiye. Niyo mpamvu nyine abantu benshi bakunda no kurya n'ibyo biryo birimo inyanya, nuko bazi neza yuko inyanya zidufitiye akamaro. Ariko uyu munsi wa none umenye noneho yuko na wa mutobe w'inyanya ufite akamaro. Ndekeka yuko hari abantu benshi batajyaga batari basanzwe banywa uyu mutobe w'inyanya, ariko bagiye gutangira kunywa. Mu marimatation ushobora kubonamo tomato juice, uyu mutobe nyine w'inyanya. Ariko abashakashatsi batugira inama yo kuwikorera, ukaba wafata blender ukawikorera. Ushobora no kudakoresha blender, ushobora no gukoresha za passoire n'utundi tumashini tworoshye dushaka gutuma ubona uyu mutobe w'inyanya ku buryo bukoroheye. Ushobora gukoresha ibikoresho byoroshye. Namwe muri bakuru muzi uko mwakora mu bundi buryo bwose, ushobora no kuzirapa. Ushobora no kuzirapa ugakuramo wa mutobe, byose birashoboka. Hari uburyo bwinshi cyane bwo kuba wabona uyu mutobe bitakugushaka udafite blender ariko ufite rape. Ushobora rero gukoresha ya rape cyangwa grater, abatari kumva rape ni grater, ushobora kuyikoresha ukaba wabona wa mutobe w'inyanya. Ibi rero bizagufasha niba urwaye hypertension, niba ushaka kuyikumira umuvuduko w'amaraso, tangira ujye unywa agakombe akarawure kamwe k'uyu mutobe buri gitondo nta kindi kintu urashyira mu nda. Ibi bizagufasha cyane, uzabona rezilita mu gihe cy'amezi abiri niba urwaye hypertension ukabikurikiza, uzaba wamaze kubona ingaruka nziza. Turabashimiye rero abatarakora subscribe, nyamune nimuyikore kugira mudufashe kwagura umuryango wa Trust Therapies, ndetse mujye muba aba mbere babona video zacu uko tugenda tuzishyiraho. Abayikoze namwe, abakoze subscribe, abakora like, abakora share, mwese tubasabiye imigisha ikomoka ku Mana. Imana ibahe umugisha, mukomeze mudufashe kwagura umuryango wa Trust Therapies, maze abantu benshi cyane bamenye ibinyobwa n'ibiribwa bafata, twese tugakomeza kugira ubuzima bwiza, kuko ubuzima nicyo gishoro cya mbere. Murakoze, naho ubutaha.